mwiriwe nongere mbatashye nongere mbahe ikaze kuri YouTube channel Menya Uhinduke, inyigisho mutegurirwa mukagezwaho na Kaneza wa Mugabo. Hobe cyane, nkomeze mbifurize ibihe byiza, nkomeze mbifurize gukomeza kubana natwe kuri izi nyigisho zikomeje kubaka umuryango nyarwanda, kandi kugira umuryango nyarwanda wubakitse neza mu mibanire y'abashakanye niwo musingi w'umutekano w'igihugu. Biradufasha cyane kugira igihugu gitekanye, biradufasha kugira abashakanye aho bajya mu kazi batekanye banezerewe, bigatuma batanga umusanzu mwiza mu kazi kandi bikaguka bikajya no ku gihugu. Ubu rero tugiye kwiga vitamin cyangwa se sinzi niba nayita vitamin, reka nyite gusa topic yitwa ibigeragezo. Ibi nabyo ntabwo twavuga tuti tuzabaho nta bigeragezo duhura nabyo. Nzagerageza ku buryo nta kigeragezo kizabaho mu rugendo rwanjye mu rushako. Ni ibintu duhura nabyo, nta kundi babigenza. Ibigeragezo, ikaze kuri inyigisho ibigeragezo. Murumva ko ari ijambo rituruka ku nshinga kugeragezwa, kandi iyo bakugerageza baba bagira barebe level cyangwa urugero ugezeho ku byo bariho bakugeragereza. Urugero nko ku banyeshuri abenshi twarize ibigeragezo nibyo exams. Turabanza tukiga, nyuma y'igihe runaka mwarimu akaduha ikigeragezo, akaduha ikizami, akatugerageza kugira ngo arebe ashishoze neza amasomo yatanze, urugero turiho mu kuyasobanukirwa neza, niba twaramukurikiye neza, niba tutaramukurikiye akabimenya. Kuko yadukosora agenda amenya kanaka yarumvise, kanaka ntiyumvise, no haboneka abana b'abahanga abandi bakababaswa. Burya abantu batangiye inzira y'urukundo, urukundo narwita mwarimu w'abantu babiri bahuye bakumva barakundanye, amarangamutima yabo agakururana. Kuko urukundo nirwo ruba rukwigisha uko uvuga, rukakwigisha uko ukora, rukakwigisha uko ufata umukunzi wawe. Urwo rukundo rero urumva ko ni teacher. Uwo mwarimu yashatse rero igihe kiragera akakugerageza, akaguha ikizami. Arabagerageza kugira ngo arebe level mugezeho, urugero muriho muhagaze mute muri iyo class, muri iryo shuri ry'urukundo. Ubundi bamwe baratsindwa bakava muri iryo shuri, turabizi. Abandi bakaba abanyabwenge nyine bagatsinda, bagakomeza urwo rugendo rw'urukundo. Kuko impamvu cyitwa ikigeragezo nuko ari ikintu kibazaho cyangwa se umwe muri mwe yibazaho nyamara nta ruhare wabigizemo. Aha ndavuga ntabwo ari uko mwumve neza, ntabwo ari kuba witwaye nabi ku mukunzi wawe ngo niyo mpamvu uhuye n'ikigeragezo. Icyo gihe byaba byitwa igihano. Oya, ntabwo ari igihano ndavuga. Akenshi ari nk'urwego rushimishije muba mugiye kugeraho mwembi, ariko mukeneye guca mu kigeragezo kugira ngo muhamye neza hagati yanyu urukundo nyarwo, noneho muwe mwubatse ubushobozi budashobora gupfa guhungabana mu gihe kizaza. Reka mbaho urugero kugira tubyumve neza. Umugabo ashobora kuba afite akazi keza, ahembwa neza, amafaranga menshi pe, abana biga mu ishuri ryiza rinahenze cyane. Noneho rimwe ku kazi akaba afite abamugira ishyari, rimwe bakamugambanira, bagakoresha amazina ye, bakiba, nyuma y'iminsi mike bikamugiraho ingaruka mbi, akabibazwa, bikaba birebire ndetse agaza gufungwa, akaba yakatirwa nk'imyaka 10 bitewe n'uburemere bw'icyaha cyamufashe cyamuhamye. Ubwo we madamu wabyitwaramo ute? Wenda wowe nta n'akazi wagiraga warushomye, ese abana bazakomeza bige bate? Baziga muri rya shuri koko? Ese muzarya mute? Ko wasanga ari n'umuntu udafite umuryango ukize wakwishingikirizaho kuzagufasha mu bifatika, ahubwo ari mwebwe mwarimu batunze, ubwo bizagenda bite? Urumva ko icyo ari ikigeragezo wowe madamu ugiye guhura nacyo kandi kiragaragara. Icyo gihe rero urabyitwara mute? Nahawe ugaragariza umugabo wawe urukundo umukunda, umugaragariza urukundo nyarwo, rwa rundi dukomeza kuvuga rwo mu mwimerere ruri original. Ibyo rero nta kindi cyabigushoboza, ni bwa bushuti mwubatse mbere. Muribuka rwose inyigisho ya mbere twigize kukubaka ubushuti, niyo step 1. Kuko iyo ufite uko muzi neza umugabo wawe,
bakakugezaho inkuru mbi nk'iyo, muri wowe ntabwo wahita ubyemera ko umugabo wawe yakwiba, kuko ufite uko umuzi, uramuzi, mwaraganiriye imyaka myinshi mubanye, uzi imyitwarire ye ariyo myifatire twize ubushize, attitude, uzi kamere ye, ahubwo ugahita ugira umutima wo kumwumva mbere y'abandi bose, kuko we aba ameze nk'uguye muri koma. Wa mugabo biba byamugwiriye adashobora kubigusobanurira, ari mu kinya. N'abaguha iyo nkuru rimwe na rimwe hari ubwo bayikubwira bashyiramo amatiku, bashyiramo ibirungo bibi, bashaka no kumushinja. Biramurenga cyane ko abeshyerwa wa mugabo akagwa muri koma, nubwo bantu bakorana babaye abahanga mu gutanga ibimenyetso ko ari we koko. Bibaho hari abantu bafite impano, niko nabyita pe, bakakubeshyera n'ibimenyetso bifatika rwose, nawe ukaba wacanganyikirwa ukavuga uti ndabyemeye none waho bigeze kuko ninjye koko. Ariko iyo umuzi ugira gushidikanya ukavuga ngomba gushakisha neza amakuru, sinshaka kumva ko nakwemeza ibyo ndiho mbwirwa. Ako kanya ukamuha morale, ukamwereka ko muri kumwe, ukamwegera, ntutume yiheba. Icyo gihe bimusubizamo imbaraga nyinshi, ndetse kandi bigatuma agukunda kurushaho, akaba yanakumenya mu yindi dimension, mu rundi rwego rwisumbuyeho. Icyaha cyanamuhama, ntucike intege, ukazamusura kugera ashoje igihano yahawe nubwo yari ikinyoma. Kandi uzanarebe iyo uhagaze neza, yewe nukuri Imana ibana nawe, imbaraga isanzwe ibana nawe, akaba yakorerwa iperereza neza bagasanga baramubeshyeye, ntabe yamaramo ya myaka 10 bamukatiye, kuko iteka ukuri guca mu ziko ntigushye. Ashobora no kuvamo ugasanga bamuhaye indishyi y'akababaro. Bwa bushomeri mwari murimo, ya nzara ritangiye kuza, murabyituye. Icyo kigeragezo ukabura gitsinze neza na distinction, kuko muzi neza byatumye mukunda nyabyo. Icyo gihe asohoka gereza yumva atazi impano iruta izindi kuri iyi si yakugenera. Ariko umuciri urubanza vuba nk'abandi bose, wabura umugore ki, waba umubereye gito, kandi mwarasezeranye, waremeye kurinda isezerano, muribuka twize kurinda isezerano, twize kurinda isano mwamufitanye, uvuga mu byiza no mu bibi. Nige nawe warasezeranye ibyo, icyo gihe ubwo warasezeranye ibyo utemeranya nabyo, nicyo bivuze. Kuko iyo utangiye kumushinja nk'abandi, ntabwo uba uhagaze neza mu isezerano. Ingero ni nyinshi, ushobora no gusanga noneho madamu ararwaye, se yaheze mu bitaro, bwana aho kumwitura babane muri icyo gihe, muri icyo kigeragezo, yiboneye akanya ko kujya mu bandi. Ibyo ntabwo ari byo wa mugabo we biramutse bibaye bikubayeho. Uwo mugore si we wirwaje, si we wihamagariye indwara, ntabikoze kugira ngo arebe, ni ikigeragezo gusa muhuye nacyo, aho guhagarara ugitsinde. Gitsinde niba ko kumukunda. Birarushya kurwaza umuntu, ariko urukundo ruruta byose. Ugeze aho wumva unaniwe, nta rukundo ruba rurimo, kuko ubikora wumva ari wowe, unatekereza ko nawe byakubaho. Uvuga uti inshuti yanjye umubiri uramurembeje, umubiri uramunaniye, ese ko nanjye byambaho nkifuza, unyegura, undyamisha, unyoza, reka nkomeze inshingano yanjye. Ibigeragezo nibijya biza ugahungabana, ukumva wari ku mukunzi wawe, ni ikimenyetso cy'uko kuva ku munsi wa mbere, tubwizanye ukuri, ni ikimenyetso cy'uko kuva ku munsi wa mbere ntiwigeze unamukunda ahubwo. Kuko urukundo ubwarwo rukwereka uburyo ubana n'icyo kigeragezo. Ntabwo rwose ikintu cyaba ngo uvuge ngo ncitse intege, umugore wanjye ashobora no kugira atya akitaba Imana. Birashoboka. Cyangwa umugabo wawe akitaba Imana. Muzi ukuntu mwene icyo kigeragezo gikomeye cyane, ko twese dushakana tutazi ngo umugabo wanjye azitaba Imana igihe iki n'iki, ntabwo umugabo aba azi ngo umugore wanjye azitaba Imana igihe iki n'iki, ntabwo tuba tubizi kuzava muri uyu mubiri iryari. ntawe ufite garanti yo kubaho muri iyi si y'abazima. Twese dushakana tuvuga ngo tuzabana akaramata, ariko ntabwo tuzi ngo akaramata ni imyaka ingahe. Uwapfushije umugore uyu munsi ntabwo yari azi ko ariko bizagenda. Uwapfushije umugabo uyu munsi ntabwo yari azi ko ariko bizagenda. Nyamara barahiye ngo imyaka yacu yose yo kubaho. Ubwo nyine kuri bo naho birangiriye. Icyo kigeragezo azagitsinda ate kugira ngo
niba ari umugabo atakaje bari bafite abana, akomeze ya sano bafitanye, akomeze kumenya kurinda rya sezerano nubwo adahari mu mubiri, ariko akomeze abe ambassadeur mwiza w'urugo rwabo, akomeze abe ambassadeur mwiza wa couple, akomeze yambare titre nziza yuko yari umugore wa kanaka, yari umugabo wa kanaka. Kuko niba ari ikintu kibabaza ni couple umwe ava muri uyu mubiri noneho undi akaba ari bwo ubona wagira ngo sijye mbonye ava mu buzima bwanjye, akamera nk'ihene iciye ikiziriko, ugahita utangira ukajya mu bandi bagore uhinduranya nk'uhindura umwenda, kandi hadaciye n'ukwezi mugenzi wawe avuye muri uyu mubiri. Cyangwa n'umugore bikamubaho, umugabo w'agapfa nyuma y'ukwezi kumwe, nyuma y'umwaka umwe, ugatangira guhinduranya abagabo nk'uhinduranya umwenda. Urumva ko ntabwo ari byo. Cya gihe wari waragerageze kwihishira gusa, burya ikigeragezo duhura nacyo turi babiri tukiri kumwe, tugahura nacyo umwe atanze undi kuva muri uyu mubiri. Rero urukundo ni teacher wacu, aratugerageza yabishatse, aratugeza mu bijyanye n'ubukungu, akatugerageza mu bijyanye n'umubiri. Ejo umugabo ashobora gucika amaguru yombi akajya mu kagare. Icyo ni ikigeragezo, ni ukuri ntabwo byoroshye. Ese uzakomeza umukunda uko wamukundaga cya gihe? Umugore wawe ashobora ejo kugira atya umubiri ukamunanira, wamushatse afite ibiro 50 none asigaye afite ibiro 120. Nabyo rega ni ikigeragezo, kuko uwo mugabo cyagiye akurambagiza yabonaga nubwo beauté externe twabonye ko atari ikomeza isano, ariko biri muri bimwe byatumye nabyo agukunda. Ariko n'uyu munsi ni ikigeragezo cyo kukubona ukuntu usigaye ungana bisaba no gukoresha ubundi buriri muryamaho. Ese niba bidakunze ngo ukore regime usubirane nka kera, uwo mugabo ari ready gukomeza kugukunda uko yagukundaga? Cyangwa asigaye agenda yidoga yiciragura ati ndebere, asigaye kwita cya kigore, ndebera cya kigore? Bibaye ku mugabo wa mugore we, cyo kigeragezo cyo kuba umugabo fiziki ihindutse, usigaye ubwo ntusigaye uvuga cya kigabo? Ntabwo ari byo. Ibigeragezo ni byinshi, ariko iri umwana w'umuhanga nk'uko twabonye muri class, ikizami cyose baguha iyo wize neza, iyo wa practicinze neza, iyo mwarimu buri cyo yavugaga wategaga amatwi neza utarangaye, nta kizami cyaza ngo utsindwe. Urukundo rwacu iyo tugendanye neza n'abakunzi bacu nta kiducika, icyaba cyose uba uri ready. Umugabo yabona mission kujya hanze, iyo agiye hanze mu kazi, cyangwa umugore akamara iyo myaka natanze urugero, nabyo rega ni ikigeragezo. Akuze kumenyera kuryamana n'umuntu muri kumwe mama buri munsi, ejo akaba agiye kumara iminsi 365 gukuba kabiri gukuba gatatu adahari, ari telefone gusa, uba wumva biragora. Inshuti yawe wumva ibuze hafi yawe, ariko ukabyihanganira, ukamutegereza, ukamukunda, ukamwubahisha. Ni byinshi twavugaho, ariko reka dusubikira aha kugira ngo bwa bwonko bwacu badakomeza kunanirwa muri byinshi, maze tuzakomeza ubutaha. Inyigisho ni nyinshi cyane. Nkomeza mbashimira abakora like, nkomeza mbashimira abakora subscription, nkomeza mbashimira abakora share, cyane cyane abaca mu gikari kuri inbox bakambwira urakoze kaneza, twize bimeze neza, ndabashimiye cyane. Ego inyigisho mukomeze muyisangize igere kuri kure benshi, turebe ko divorce rate yagabanuka, turebe ko amakimbirane yagabanuka, turebe ko abantu babana badapfa kubana, babane kubera ko bagomba kubana. Murakoze, ni Kaneza wa mugabo, murakarama mwamfurama.